Biranzonze, ndaje nzereka. Ariko imbeba buri kanya ahantu hose, ngiye kuzereka, ndazica, ndazimara, ndazica. Nta mbeba n'imwe iri busigare muri iyi nzu, nta n'imwe irasigara muri iyi nzu. Ndazica, ndazirimbura zose ku buryo nta n'imwe irasigara. Ndebera ubu ngubu nta kintu kizima kigira, nta mwenda. Imyenda yanjye zarazimaze rwose, ibitenge zarariye. Ngura ibirayi ngasanga zabimaze, ugafuka k'umuceri zapfumaguye. Ngiye kuzitega, ngiye kuzica imwe ku yindi, imwe ku yindi. Uretse nze ndaje nkwereke ngewe ko karari ibintu nakubwiye ngo ukore wowe wabikoze, ariko ntacyo, reka nze nkwihorere, uraba ubikora nyuma. Umva, izi mbeba zo rwose naziguriye umuti, ndaje nzereke. Niyo mpamvu naguze izi mbada zose. Umva, naguze izi mbada zose, ngiye kuzitega zose nzirimbure, nta n'imwe irasigara. Izi mbada zose kanze nkwereke, nze mbereke ibyo ngiye kubakorera. Ngiye kubatega mbereke ikibakwiriye. Murapfa, ariko murapfa imwe ku yindi, ndaje ndabereka. Umva, niyo mpamvu naguze iyi sumu ya panya maze ngo nkwereke ukuntu ngiye kubigenza. Kanze nzishirireho, ndabashirira, murapfa, murakongoka. Kanze mbereke, ndabatega sumu ya panya, menye ko iri gukora neza, mwese imwe ku yindi mbarimbure. Murapfa sha, murapfa kabisa. Nze nzane icyo mbashyiriraho hasigaye rero. Nze nzane. Purchase your tracks today. Mbega imbata ngiye guha mama we! Inzara yari yanyishe, ngiye kuziha mama. Mbega imbata ziri aha ngaha! Use mamara yibutse ute kutugurira imbata izi mbadara? Use wa mutipe wacu wari he ngo dusangire? Mbega imbada! Ari kumbona haba we wa mutipe wacu ari he? Mbega imbata iryoshye we! Ndayirya, ndayivunira umuheto. Umva we, se mama ubundi amenyeshe ko inzara inyisera vuba. Umva, imba zimeze nabi haruguru. Nta mutipe wacu waganye hehe ngo dusangire ko? Baba we, inzara yanyishe, ndanyirigwanye yose. Mama yabimenye itera wampaye. Mana, Yesu we! Uru Rwanda, izi mbata nari nazitegeye imbeba. Imbeba ziri mu iyi nzu ziranjogoroze. Ni wowe mbeba nateze wakigwagiwe. Uru runtu rugiye gupfa, urapfa wa kintu we. Amazi ndayakura he mwuka agira Imana we? We kanzigishakira amazi, iki kintu cyarananiye n'indambi yaco. Mana we, kanshaka amazi mwe. Rwose nk'ubu kuko mama ndebwazanye imbata, ntabwo nari nzi ko izi mbata koko ubu ngubu imbata nziza zimeze gutya mana. Ariko ntabwo ndapfa, uriya mama ari kumbeshya. Ayiwe, ubu koko ngiye gupfa, ngiye gupfa ngira iki? Ubu ngubu biri mu kanwa, mbikire cyangwa mbireke? Ariko kambyihorere, ndahita uzi koko ubu ngubu. Bro, ngo bimeze bite? Ibi ni ibiki mbere yadutegure cyane wowe uziguze, man? Ibi bintu birimo ibinini, mwana, birimo. Man, sha, ibyo bintu muje murabe uzi inzara. Oya, urapfa, urapfa. Nafasi ifishi. Oya, wibigira Ariko ibintu, mwana, mwana. none urambonye uhita wigirisha Oya, kugira mwana, usige birimo wenyine. inuza, birimo. Oya man, Oya, ibireka sha. Mwana, were kubijya. Reka man, wowe siko waziriye, wowe siko uri kuzirya. Ayiwe, ariko si Kugira rero Urapfuye mwana, birimo. Nanjye reka njye himwe, namaze kujya himwe nawe maze kugitanga, izi zisigaye ni Ariko Aya, gopfa. we, aba bana banjye bose ndabarimbuye wewe. Bana, uyu mwana dore niwe agiye gupfa hejuru yo kurya ibyo nazanye. Kamanze nywe Reka amazi. nzanira amazi vuba, nzakira amazi nkwereke. Iki kintu ntubona ko kigiye gupfa? Kuramo n'iki kigofero. Mwana, koko nzanira amazi, mwana wanjye, koko dore ndebera, undebere koko. Mira, mira, wa kintu udapfa, mira, mira, ntacyo urapfa. Ariko inda gusa ni rwari ruzizi nubwo nanjye nari nanze ko kiryamisha witonze. Rambika ayo mazi, rambika ayo mazi. Mererwa ukera aho ngaho, urukaho hasi wa kintu. Ukuntu izi mbada ziryoshe, cyangwa nanjye byangezeho we. Ntacyo uraba, mwana wanjye, wowe ntacyo wamize. Kinarapfa wenda na Yakire yongera amazi. Enda gotomera, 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 mira, mira. Ubusime wizeye neza ko ibintu birakora cyangwa tumujyana? Birakora, hari igihe kiraba kizima, sindambi yacu yakirenze. Ndi kubona njye si Kiraba kizima, mwana wanjye, uraba muzima. Rero buretse buryamye aho ngaho, ndaje kandeba utwo nkora mu gikari. Ndaje ngiye mu gikari, ndaje, ntabwo ndatinda. Izi ni izindi madamu muzanye se? Ave, sigaho, sigaho aho ngaho. Mama, wareka nkirira imbata. Ave, tuza ye mwana, wari upfuye buriya, ntabwo wari ugiye gupfa. Wareka nkirira imbata, mama. Tuza, ntabwo umeze neza? Urumva umeze neza se? Meze neza. Ngaho eguka wicare, icara. Umeze neza? Meze neza. Ni byiza rwose, ndabona umeze neza, nanjye urakangutse uvuye mu rupfu. Mama, mvuye mu rupfu. Uvuye mu rupfu nyine, ntiwari upfuye? Izi mbada sinari nzizaniye kuzitegera imbeba, ukaba waruje ukazataka, ukazirya, ukazimara, nkasanga uzigeze kure. Ntiwari upfuye? Ntihaciye gato, wa mwana Mama, we. nari mfuye? Wari upfuye, haciye gato, banza ari wowe mbeba nari nteze. Ntawe ujya ureka imikino ngo nari mfuye. Wari upfuye nyibe. Dore abana b'iyi minsi ntimucyumva, mwigize ingegera, ntiwareba ni ukuza ibyo musanze ku meza byose mwahuranya, mwahuranya, mutazi ngo byashizweho n'abandi. Ariko mama, nawe wajya ureka tukirira. Aha, wari upfuye, singaho indambi yawe yari ikwishe. Ahubwo se waretse nkirira indi mbada ko Oya. ndikumva Tuza. inzara inyishe. Tuza rero.